ufite umukunzi uramushaka cyangwa se uteganya kuzamugira bitagarukiye aho ngaho wumva rimwe na rimwe cyangwa se rimwe uzaryamana nawe mu buriri bumwe byaba mbere y'ubukwe cyangwa se nyuma yabwo gutyo watangiye kubitekerezaho uburyo uri gutekereza bishobora kuzaba bifite bishobora kuzaba ariko bizaba bimeze gusa ukeneye amategeko 11 agenga ibitsina mu gihe cyo gutereta mbere y'uko ugira ikintu kimwe ukora na kimwe urakaza neza amasomo yagufasha mu buzima n'agace ka 10 dukoze nyuma y'uko twujuje abantu 12,000 yadukurikirana hano ku rubuga rwacu rwa YouTube reka duhere ku bagabo ntuzigire nari muryamana n'umugore ku munsi wa mbere uzaba umuribye ubwambo ribwe nibyo ngibyo nibyo rya mbere by'umwihariko kubaryamana batarageza igihe twita ko kimwe n'amategeko bivuga ko ari byiza gutegereza inshuro ya kabiri aya mategeko si njye wayashyizeho ni amategeko usanga kurirwaho n'abantu benshi bimeze ko bazi ubumenya muntu niba uri umusore cyangwa se umugabo ntukarare mu nzu y'umugore uwo ari we wese cyangwa se umukobwa bwaba ari ubwa mbere ubigerageza cyangwa se ubwa kabiri cyangwa se ubwa nyuma bivuga ko kurara mu nzu y'umugore bigaragara nko gutakaza ububasha ku mugabo kandi iki nicyo kintu ni ikintu ntazakwifuriza na rimwe niba uri inshuti yanjye ngo abantu benshi bananiwe kugenzura imibiri yabo by'umwihariko abasore cyangwa se abagabo bakunda kurwa mu mutego nk'uyu nguyu kwibagirwa gukoresha ubwirinzi igihe baryamana n'abagore cyangwa se abakobwa batari bashyingiranywe nabo ubwirinzi buzakurange bwaba ari ubwa mbere uhuye nawe cyangwa se n'uwo mugore cyangwa se inshuro ya 1000 igihe cyose utarahitamo cyangwa se utaramuhitamo nk'umugore cyangwa se nk'uwo wagendana nawe mu mategeko w'umwashyingiranwa nta kujijinganya kuri ibi bintu ntabwo turi gushishikariza abantu gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se ubusambanyi cyangwa se kubwishoramo gusa turabizi murabukora ni ubusambanyi bamwe muri mwebwe niyo mpamvu ngo burya bavuga ko mu gihe wishoye mu bintu nk'ibi ngo ntuzakore uguhuza ibitsina n'umuntu niba ari ubwa mbere umaze nurangiza uhitemo kubikora nijoro muri abanyantege nkeya turabizi ubihakana natere comment kuri iki kiganiro kwirinda kwishira muri iki gikorwa ari nijoro ngo bifasha abantu benshi cyangwa se bizagufasha gusobanukirwa uwo mugikorana ndetse bavuga ko n'ubuzima bwe ubasha kubusobanukirwa neza haba ubwerekeye imyororokere cyangwa se ubuzima bwe muri rusange itegeko koresha amagambo atiyubashye uganira cyangwa se igihe uganira nabo muganira niba gusubizanya muri ubu buryo cyangwa se niba gusubiza mu magambo nk'ayo uzaba ariki n'irindi tegeko uri kuganira n'umukobwa runaka uvuze ibituyubashye agusubije nta soni hita uhagarika ibintu biguhuza n'uyu muntu no ku basore ni uko nguko cyangwa se ku bakobwa uyu muntu aba ari menshi nk'uko ari kiri kuri wowe hagarika kandi ntuzongere kuvuga ibitsina n'ibibyerekeyeho kuri telefone cyangwa se kuri za WhatsApp amafoto y'ubwambure bwawe ntuzongere kuyohereza murabikora turabizi mesaje zawe ziba zigomba guhora zisukuye aya ni amategeko afite ahurira no guhuza ibitsina igihe mukiri muri etape yo guteretana cyangwa se yireshya mugini irindi tegeko abantu mukundana nabo mujye mwisuzumisha virusi itera sida nabo byihuse cyane mukimenyana byimbitse gusanga ari muzima ngo ntabwo ari igihe ugusanga ari muzima ngo ntabwo ari uruhushya rwo gutangira gukora imibonano mpuza ibitsina cyangwa se ihuza ibitsina idakingiye undi mutego cyangwa se ikindi kintu abantu benshi bagwamo ngo hari ubwo ushobora kwisuzumisha n'umuntu uri ku miti uyifata neza ukabona ko atarwaye ariko burya ngo arwaye ahubwo ari uko afata imiti neza wumvishe aka kantu muracunge rero abo mwihereza ikindi kintu abantu bishora mu kuryamana n'abandi bishingikirije imibanire bahuriyeho nabo bakunda kwibagirwa ngo ni ukwibagirwa guhora mugenzura ko batari ku miti ngo murekere aho kuba ibigoryi mujye musuzuma mutere imibare mufungure amaso yanyu niba uryamana n'umuntu uhora ku binini imiti utazi ngo ni iby'iki iyo miti cyangwa se ni iy'iki ngo ibishoboka cyane ni uko waba uri mu byago muribuka tuvuga kukwikingira ibi byo biteye isoni kubivuga ariko kubwo inyungu z'abadukurikirana reka mbibasomere nabyo mu gihe ririya tegeko ryo kwikingira warikurikije neza hari ubwo wakumva impumuro idasanzwe cyangwa se n'ibyasohoka bidasanzwe bisohoka ku byo waba wakoresheje wikingira urugero batanga hano ni agakingirizo ibyo byaba nk'amaraso n'ibindi nk'ibyo uwo muntu umureke
ntuzongere guhura nawe. Ngo abagabo sinzi impamvu bakunda kwibagiza ko ubundi bitagakwiye bidakwiye ko umuntu w'umugabo muzima yaguma mu mubano uwo ari wo wose n'umugore utiyitaho. Ibi byaba n'ibyerekeye isuku muri rusange, isuku. Irindi tegeko ku bagabo ngo kumenya ukwezi k'umugore bari kumwe by'umwihariko mu bintu by'imibanire yihariye. Ngo ni ibintu bishobora kurokora cyangwa se birokora abagabo benshi kuba bacakara b'ibihe. Ikintu kimwe cyakurinda ibibazo nk'ijana byaturuka ku mugore ni ikingiki. Abagabo kandi ngo mujye mwita ku bugabo bwanyu, benshi murabyibagirwa. Mukibagirwa ko mutagakwiye kuryamana na buri kimwe cyose kibonetse none uko cyambaye ingutiya cyangwa se ijipo. Hano ni kuri Télé Montagne Rwanda, niko twitwa. Tukugezaho ibiganiro, inkuru zigeze gukana amasomo y'ubuzima mwabyumviye namwe. Kutwizera ko biri mu bintu dukena buri munsi kugira ngo tubeho tubaye neza kandi tujyana n'ibihe. Nuko dusoje, menya byinshi rero kubera mu isi ujye ukurikira Télé Montagne Rwanda. Iyo umanutse munsi iyi video ukareba ahantu handitse ijambo subscribe, ibuto riri ahagana iburyo ukakanda. Utangira kujya ubona ibiganiro byacu byose mu gihe kizaza mu buryo bukoroheye. Sangiza izi video inshuti zawe kugira ngo dufashanye muri ubu buzima. Tujye dufashanye mw'abantu mwe, isangiza abandi, hari abo yagirira umumaro. Nuko dusoje episode ya 10 mu masomo yagufasha mu buzima, reka duhurire muri 11. Samuel Mugisha ni we wumvaga Imana iduhana umugisha dusubire mu bindi biganiro. Naho ubutaha.